Turongeye turabasuje inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hirya no hino ku isi nk'uko duhora tubibifuriza. Ni nako kandi tubibutsa gukanda subscribe cyangwa se sabone ku bakoresha ururimi rw'igifaransa mwebwe mutari mwabikora, kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi gatanu kuri gatanu nk'uko rero muri kubibona ku screen yanyu. Kandi mubimenyereye nyine ko tubagezaho amazu meza agurishwa, akodeshwa, ndetse tukanabubakira amazu meza ajyanye n'igihe, ari nako tubashakira ibyangombwa byo kubaka. Ubu rero tubazaniye iyo nzu nyine nziza cyane ikiri nshyashya itaraturwamo n'umuntu uwo ari we wese, mbese uhayita 0 kilometre. Iyo nzu ikaba iri hano mu mujyi wa Kigali rwagati mu karere ka Kicukiro ahazwi nko mu Kagarama. Iyi nzu rero ikaba ari inzu nziza yubatse mu buryo bugezweho kandi yubakishijwe ibikoresho bigezweho bikomeye. Iyi nzu rero ikaba nyine iri hano mu Kagarama kuri kaburimbo, ikaba ifite ibyumba 4 binini byo kuryamamo, douche na toilette 3, salon, salle à manger ndetse na cuisine yo mu nzu, ifite na stock. Si ibyo gusa rero kuko ifite annex igizwe n'icyumba cyo hanze, ikagira igikoni na stock na douche na toilette byo hanze, ari nako kandi ifite parking ihagije ishobora kujyamo imodoka 3 ntoya cyangwa 2 nini, ndetse n'akajaride karinganiye cyangwa se gahagije. Iyi nzu ikaba yubatse mu buryo bwiza bugezweho kandi bukomeye, kuko yubakishijwe ibikoresho bya karite ya mbere, kandi ikaba iri muri quartier nziza cyane kuri kaburimbo, aho usanga ibikorwa remezo byose byangombwa nkenerwa, kandi hakaba hafi yo kugera Kicukiro centre ndetse no mu mujyi wa Kigali rwagati n'ahandi hose ushobora gukenera kugera. Iyi nzu ushobora kuyigura ugamije kuyituramo. Ni byiza cyane gutura muri quartier nziza nk'iyi ngiyi, mu nzu ikomeye nshyashya kandi ihagije umuryango, ari nako kandi ushobora no kuyigurira kuyikodesha. Uyiguriye kuyikodesha nabwo ni inzu itakodeshwa amafaranga ari munsi y'igihumbi cy'amadolari. Igihumbi cy'amadolari, ubwo iyo tuvuze igihumbi cy'amadolari aba ari 1 miliyoni mu by'ukuri n'igice mu manyarwanda. Ntabwo inzu yakodeshwa munsi ya 1 miliyoni n'igice mu manyarwanda. Byumvikana ko ari inzu nziza mu by'ukuri. Tukaba turi kuyigurisha kandi turi kuyigurisha amafaranga atari menshi. Ni igiciro cy'amafaranga atari menshi ugereranyije n'agaciro k'iyi nzu, ugereranyije n'aho iherereye. Inzu rero turi kuyigurisha 1,155,000 kandi ziri negociable. 1,155,000 ziganirwaho. Bivuze ngo ushobora kuza uvuga uti inzu nayikunze, ariko nyaboneka nimunkaturire muve kuri ayo mafaranga, mufata aya ngaya niyo mfite. Hakabaho ibiganiro, abantu bakaba bagira aho bahurira. Burya ngo ahari abagabo ntihapfa abandi, cyane yuko ugurisha akeneye amafaranga kandi nawe ukaba waza ukeneye inzu. Byanga bikunda mwakumvikana. Nta yindi nzu wenda kubona muri iki gihe cya none iruta iyi ngiyi, haba mu bwiza ndetse na quartier iri kuri ibyo biciro. Ntago bishoboka. 1,155,000 negociable, ngo ni inzu tuyiguhe ibi yawe. Niba wakunze inzu rero, cyangwa udukeneye no kuri izo serivisi zindi tubabwiye dukora, kubaka ndetse no kubarangira abagura n'abagurisha, no kubashakira ibyangombwa byo kubaka no kumanaginga imitungo yanyu, duhamagare kuri nimero yacu ariyo 0788486797 cyangwa se 07812013. Si ibyo gusa rero, kuko ushaka kudusanga ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu, Instagram, Facebook page, Twitter cyangwa se X, hose n'ubundi twitwa Nzuri Market. Ni karibu cyane rero, komeza ukande subscribe cyangwa se sabone, ukore kukazogera, ukore share, dukomeze tubana umunsi ku wundi gatanu kuri gatanu iwacu muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ni umwami. Turabakunda cyane. Ciao ciao.